Ke. Karame. Mubaze. Icyifuzo cyawe ni ikihe nyine mu buryo tubana, mu buryo nyine uburyo tubanamo mu buzima bwa buri munsi? Nyine wifuza iki? Wumva byagenda gute cyangwa bizagenda gute? Cyose nako ikintu nifuza mu buzima, ikintu nifuza kurusha ibindi, biratangaje wenda ushobora kutaza kubyizera, ariko ntabwo nifuza amafaranga, ntabwo nifuza ubutunzi bwinshi, ntabwo nifuza kubona abandi bankunda, nifuza amahoro. Se amahoro ntayo ufite? Cyose nifuza ko yuko njye nawe twabana nta muntu n'umwe uhangayitse, nta muntu n'umwe ufite umutima uhagaze, nta muntu utwirukankaho, ntawe uduhiga, ntawe tubangamira, ntawe utubangamiye. Nyuma y'ibyo se? Ibyo Imana ni ibimpa izayimpaye byose, nimpa umutuzo nkabaho mfite amahoro, njye nawe dufite.